ubwe wenda uvuye Gasabo nje nari ntuye Remera washaka kujya nk'i Kanombe cyangwa Kicukiro abagarakavumbitego na hariya mubona za Nyarutarama Kinyinya Gacuriro ahantu dusigaye dufite some of the top neighborhoods in the world ntabwo ariko byari bimeze ibi byose turabikesha ubuyobozi bwiza bwa nyakubahwa chairman na RPF Inkotanyi mwarakoze ndetse nkajya kureba abaturanyi barimo na Minisiteri y'Uburezi hari uwari wanatubwiye ko muri Minisiteri y'Uburezi harimo asanseri kandi ikaba itanga umunyenga nava ku ishuri nkanyurayo rimwe na rimwe na bagenzi banjye tugakanda ikatuzamura ikatumanura tukarya umunyenga nyine abakozi ba minisiteri batubona bakatuvudukana burya iriya minisiteri ntiyagiraga n'uruzitiro twirukankaga tunyuraho tubonye hose Nyakubahwa chairman reka dusubire mu mateka gato mu gushyingo 1961 mwari mufite imyaka ine mwebwe n'umuryango wanyu murahunga kubera politiki mbi zari zihari icyo gihe mu Rwanda zavutsaga igice kimwe cy'abanyarwanda uburenganzira bwabo bwo kubaho muri Kanama 1994 nanjye nari mfite imyaka ine yewe n'umuryango wanjye n'abandi banyarwanda benshi turahunguka kubera ko nyakubahwa chairman ingabo mwari muyoboye za RPA zabohoye uru Rwanda mu ruhindurira amateka murakoze Gasabo muzatora nde Gasabo muzatora nde muzatora nde Kigali muzatora nde Nyakubahwa chairman twari twakuze mu gihugu cyiza nta bibazo twari tuzi jyewe nigiye ahangaha I Gasabo primaire yose nyigira hano secondaire nyigira ahangaha na kaminuza nayo nyigira hano mu Rwanda mba muganga mvura abanyarwanda none nyakubahwa chairman ageze igihe mungira icyizere mushyira ku rwego rwa minisita kugira ngo tuyobore Nyakubahwa chairman jyewe n'urundi rubyiruko rwinshi ruri ahangaha we can proudly certify that we are 100% made in Rwanda urubyiruko muzatora nde muzatora nde Nyakubahwa chairman uretse nibyo aha kuri kano gasozi turiho Kabumbogo abantu bashaka kuba bahanyuze dufite kaminuza mpuzamahanga African Leadership University Carnegie Mellon University Africa ubu ngubu aha kuri kano gasozi hasigaye hari intellectual products ziri made in Africa urubyiruko muzatora nde muzatora nde na kabineti yacu nk'uko shangaze yabivuze ubu dusigaye dufite ba Irere ba Jimmy ba Tesi na ba Ivan nago bikiri nzabibara mbibonye bazima ziki byarahindutse ubu ngubu nk'umukobwa w'I Gasabo usubije amaso inyuma muri ino myaka 30 tuvuye tugeze turaganaye
urakoze Ivan nyakubahwa chairman nkuko Ivan bivuze nibyo koko ndi umukobwa w'i Gasabo navukiye i Gasabo nkurira i Gasabo niga i Gasabo n'ubu ntuye i Gasabo ndetse ndanahakorera Gasabo muzatora nde Chairman, nubwo mumbona ubu ngubu narakuze kera nari umwana kandi narakubaganaga nk'abandi bose mumaze kubohora igihugu ku myaka yanjye irindwi bandi mwasubije mu ishuri nanjye nagiyeyo narakubaganaga nk'uko mbivuze nari ntuye ku Kacyiru nigaga kuririya shuri rya primaire ecole primaire do ririya riri munsi y'ibiro byanyu iyo navuga ku ishuri natemberaga sinatahaga najyaga kureba uko muri karitsiye bimeze ndetse nkajya kureba abaturanyi barimo na Minisiteri y'Uburezi hari uwo natubwiye ko muri Minisiteri y'Uburezi harimo asanseri kandi ikaba itanga umunyenga nava ku ishuri nkanyurayo rimwe na rimwe n'abagenzi banjye tugakanda ikatuzamura ikatumanura tukarya umunyenga nyine abakozi ba minisiteri batubona bakatuvudukana burya iriya minisiteri ntiyagiraga n'uruzitiro twirukankaga tunyuraho tubonye hose aho najyaga ngiye kurya umunyenga uyu munsi nyakubahwa chairman mwangiriye icyizere noneho nzamuka ndya umunyenga ariko ngiye mu kazi ko kugeza uburezi kuri bose mwarakoze cyane nyakubahwa chairman igihugu twe twakuriyemo twe tuzi kandi dukorera ni igihugu gikunda abana bacyo mwaratwigishije turiga turaminuza njye ku by'umwihariko mwamaye na buruse njya kwiga hanze ndagaruka ndakura mva gukubagana mungirira icyizere nyakubahwa chairman ndabashimiye nzi neza ko iyi nkuru mvuze ntabwo ari yanjye njyenyine ni inkuru dusangiye turi benshi twemera yuko abantu uyu munsi bakura bazi neza ko igihugu kibakunda kandi gishishikajwe n'uko imbere yabo hazaba heza Ivan nzi ko Gasabo yagiye itubana uburyohe yarahindutse twibutse dusubiriremo bimwe mu byuzi byahindutse amateka ubu ngubu akari byinshi munarahera he ngira ngo uko mureba Gasabo uko imeze uyu munsi nimugire ngo niko yari imeze muri za 90 cyangwa muri 2000 mwabonye ahantu twanyuze kaburimbo nziza ibiti igihugu kiratoshye kimeze neza kera ino Kigali yarangwaga n'ikintu cyitwa umukungugu mwinshi pe habaga ari umukungugu uteye ubwoba wareba tuvuge wenda uvuye Gasabo nge nari ntuye Remera washaka kujya nk'i Kanombe cyangwa Kicukiro habaga ari akavumbi uteye ubwoba na hariya mubona za Nyarutarama Kinyinya Gacuriro ahantu dusigaye dufite some of the top neighborhoods in the world ntabwo ariko byari bimeze ibi byose turabikesha ubuyobozi bwiza bwa nyakubahwa chairman na RPF Inkotanyi mwarakoze twe tukiri abana ababyeyi bacu ntabwo kwacana tukiri bato naga ababyeyi bacu batuguriraga inkweto z'umweru kubera iryo vumbi ariko umuntu anyujijemo amaso hano abantu bambaye za Air Force Ones na hano babyinnye mwababonye wa muntu yambara inkweto z'umweru agataha neza ameze neza nta kibazo
ibyo kuvuga ni byinshi nabwo twabona umwanya wo kubivuga ariko mwabonye naho twagiye tunyura twese muri campaign trail kera umuntu yagezaga ku myaka 40-50 bakavuga ngo ni umusaza ni umukecuru ariko ubu ngubu mwabonye abagore beza abagabo beza bageze ku myaka 70-80 basa neza bafite ubuzima bwiza batoshye ibyo byose turabikesha ubuyobozi bwanyu bwiza nyakubahwa chairman twebwe generation PK twizeze ibintu bibiri nyakubahwa chairman icya mbere tuzasigasira ibyo twagezeho nago tuzasubira inyuma na gatoya icya kabiri tugiye kuvuduka mu iterambere tugiye gukora ibintu byiza bikoze vuba binoze kandi bikoze kugiye urubyiruko rwa Gasabo rwantumye ngo mbabwire nyakubahwa chairman kumva kwabo ni vuba gukora ni vuba vuba Gasabo muzatora nde urubyiruko muzatora nde irere uri tayari ko ubu tugiye kujya mu muvuduko byihorere iva ndi tayari noneho reka nanabyegereza umutima nk'abakobwa abagore abari n'abategarugori nyakubahwa chairman tukuri inyuma 100% mu buyobozi bwanyu nyakubahwa chairman mu buyobozi bwanyu nyakubahwa chairman nibwo twamenye neza icyo gukunda u Rwanda bivuze twakuriye mu gihugu tuzi neza ko kidukunda niyo mpamvu nyakubahwa chairman ejo bundi ku itariki ya 15 nyakanga twese tuzindutse tuzatora nde tuzatora nde nyakubahwa chairman tuzazinduka tubatore turiteguye aho muzadutuma hose turi tayari 100% ndetse naho biri ngombwa tuzibwiriza twavunyishaga ibihumbi n'ibihumbagiza biri hano